nanone oya bya buri munsi bihoraho oya biterwa n'igihe ndimo n'ubwo ukuramika abanda byimba bishaka ari kurya no kurya kuko cyangwa se n'umuhungu n'umuhungu n'umusoma gusa mutipe tagura gusoma kwa 5000 kuri 5000 none wowe bagusomeye busa mu kiganiro utanishwe so ya ni cyose ngisas kandi urukundo kurwe n'amashuwa yatanga cyane tubasuhuze nshuti bakunzi ba Iris Rwanda abakunda Ficus TV mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi mukurikira ibiganiro byacu tubagezaho abakunda amafilimi atandukanye ikiro cy'urukundo Silent Killer Darkness of Christmas isano y'ibihe Our Heaven filime nshyashya mutangiye kubona vuba hangaha kwa gatanu mwabonye agace kayo ka mbere ndetse n'indi yitwa My Twin nayo igiye kuza mu minsi iri imbere ngire gutya mpone n'umukobwa ati nifuza gukina filime ariko mbere ya byose uzamanza umpuze n'umunyamakuru yitwa haze kutwibwira yimaze yitwa pionikanik si hamba katoroka tawagari nsosa chiringa pfundi mashino proje pi sombra boyo dano skia ongumbi shoot kangu pas kanyifu pas ewan aratukika kabisa nishimbe gura na we mtabijenze chane vugundeva harebi umuntu wikundi vugundeva riku ya nishimbe gura na we naoze mbyifuza none uyu munsi birabaye ibyo nafata nk'inzozi bibaye impamo. Okay, so nakadu tujishima kwa duhuye namwe burya kabara kanu ka fresh kugira uhe n'umuntu wagufanya w'umufana wawe eh ndishimye cyane kabisa atangira twibwira rero urakoze banyita Ashmant nyota Ashmant nyota tinyota Ashmant nyota bisobanuye Ashmant ubundi ni izina riri mu kirimi cy'igihinde bivuze ngo uwavutse akomeye nyota byo abenshi nkuko babizi abazi igiswahili cyane cyane bivuze inyenyeri asanzwe ari umu makeup artist ubundi wo mwisize utuntu nk'utwo ngutwo ugahora n'umusore nk'uyu akifuza kuba yagusoma biraborohera ya hari abo bigora ariko hari nabo byorohera ntabwo bose ari kimwe ese ubundi wagize ngo sinamusoma uri kwiruka umubwira ngo byaho urumva bishaka ubwo wagize ngo uretse nibaza imyaka kamera ndakwereka kwereka ushaka inyuma ya kamera kandi umukobwa washaka kwikorera imbere ya kamera kugira ngo iyi interview turi gukora ntibayihembe bazaduhema ndabizi ubwira kawe nari numvise yavuze ngo yitwa Ashmant inyota iyo nyota uzi kandi ntekereje inyota kuri iyo nyota uzi hariyo nyota ubundi ni igiswayire bivuze ngo inyenyeri ku bantu batazi ururimi rw'igiswayire nibo bakumva inyota abantu twikundira amashusho ya Kristo zitwa tugeze ngo ni inyota yindi oya bivuze inyenyeri ni igiswayire ariko mara twika koko mugiye kudutwika cyane mwari musanzwe mubana oya gusa nyine twanatwiga kuko narimba ikeneye guhura nawe. Okay, urabisabye uyu munsi ugize amahirwe yo guhura nawe kanguhera ugari sasa umugeze ibyifuzo byawe. Yego murakoze ubundi njyewe ugumureba andive ndande kangureba gusaba kwa romantic etse sha ni umwana ntiyuru tubiri aravuga ngo uzikuru kujya mu isoko zingura kuri 5000 ugasanga icyo wateganyije 5000 ukiboneye 5000 mbere na mbere ndakwishimiye nkuko nabikubwiye natwe twabishimiye kabisa ariko ikiruta byose njyewe buriya nanagukunze birenze kunkunda kunkunda byakunkunda bya bindi byakwe by'indani kurwe n'amashuwa yatanga cyane amashuwa yawe yego uravugisha ukuri sibwo nsinde amashu muri aho ngaho ngambwira n'ibindi so nanjye na uryo baravuga ngo unkunze tu urukundo se urukumba narusubiza inyuma kandi yacyambere umukobwa mwiza nta muntu wese agusubiza inyuma amashu yawe ndayemeye n'urukundo rwawe ndarwemeye direct ahubwo rero nawe nyine serious tubipange tuve mu mikino ntitukubita kabisa ngaha kwitama aha ubu kameramani wasanga atafashe nk'iyi foto n'iyi foto ntabwo mu guhita yereka abantu
ko twanakundanye ari na kibazo nugira ikibazo nabimubwiye na warabizi ya tujye uravuze warambonye ahantu ushura ko warankunze runaka mbere na mbere undi kintu wankunze ni iki wakunze iki gisura cyane kimeze nk'iki noza nk'iki nkima wakunze ijwi wakunze iki sha ubwo se ni ikintu wakunze hose wumve nguri mwiza kabisa urabikora ya niyo muhanga warukunze iyo nyinya noneho nyikunda kuye reka giye iri mu byambere sibwo mpfuye niza ku mwanya wa mbere wandi mbonye mugari ntirutse bize ariko abintu hamwano bazansaba oya nago byabura gusa nanone ubaye utazifite ngiye nabatoroka nabazanira imbuzi bihaye byo kubikuzanya imbuzi z'icyari cyo nihe eh niyo nabatanga kuko inkwano zarabuze oya nta kibazo so nyota Ashmant ubusanzwe ho menye kugira numve niba inkwano zanjye bazaracya buri hanga hari abantu batakira inkwano nkeya murugo ni rugo naha nahantu bita muri menge uzi koga oya ntago mbizi ni inyamazi ubu ntanyo gufite naba nkubeshye aya nagize ngo ufite inyogo yawe mwensanze ntanyo guhagaze nayo nzi ubu ngo kuva wankunze nanjye ngo ngo nagukunze mukanya tweta tujya kwiyogera muri piscine hano bita muri fatima ni buhaze nta kibazo nabaje muri televiziyo kuri tv tari yanjye oya nta kibazo ndabyemeye kwa kunjese ubundi hawo kabo kwakwiye kuba wakarambitse tayari already kujya mbere nakumva handorera di ubu ese urukundo rurakomeza kunzamuka mu rute ibyo biroroshye urashaka ko ngukoraho se gashyiraho gutyo karambike ubushagara buzamuke neza neza nshaka nsinde mu kiganiro mu rusine ariko banza umbwira neza niba wemeye kunyakira nk'umukunzi niba nemeye bica ku ruhande njye nk'uko nakubwiye nyine ko nabukunze ndashaka igisubizo gihamye wowe warankunze yego wemera no kumva ibyo utunze byose cyane duhera hasi tukageza hejuru nanjye uzanera urunjyane nanjye rwose mise ngukunda yego nabyemezwa n'iki nabyemezwa n'iki ugobera gusa nicyo kibigaragaza iki nishaka nike nicyo kiri bubikoreke neza ko umuntu umuntu mpobemba mukunda okay nago nakwiteshe amahirwe so I'm free okay ndagobera sindagobera mpagaze ubu ni turese ayiwe data cameraman we dori byiza nabonye kobera neza koraho neza nduwawe kabisa urabyemeye ndabyemeye cyane yego ase kandi wirira cyarabona ana kandi azi ngo ndi kuguhanagura kwere eh ugira mu senyi cyane bigeze aho ngaho yego iyo muye n'umuntu nkunda cyane aka nkwereke kandi ntana gukunda gusa bakunda ntubundi ashize ngo hari icyo batahana di ehe uramenye nturire ntugahogore pioni kare komenya nzamuye musimu ukwenzi gutera imitoma burya mwa oya ahubwo uvuga ibikurimo ndumva uyu munsi nari burare mu rugo si ubundi waretse nkirariri wawe ndumva nagusiga n'isegonda reka genda ni ukuri niba ujya guhita nkugira umugore no ku munsi wa mbere ntabyemera yashaka twasohoka genda tukajya kuri pisine like then after kujya mu rugo twabipanga nyine twabipanga iwanyu bamaze kwemera babonye ko nabi nabibasha ngaca kabago nkapfukama nkafata ku masho ikibazo akandi kantu uko mushaka kumbwira ufite ku mutima shaka ubwanjye ndumva tweta twibanira aka kanya sinzi ukuntu byumva cyangwa se ufite umugore ufite umugore kugaragara nk'umuntu ukuze cyane njyewe ntabwo usa n'umuntu ukuze ahubwo tugiye mu buyobozi bahita bagufunga mwana y'imyaka cumi n'umunani niyo mpamvu kubera ko uyu munsi tutararana kuko nzayuzuza ejo ubwo ni ukuvuga ngo nyuma y'ejo ku wa gatatu nahita nkurarana ejo ni kera kuri njyewe ejo ni kera ahubwo ibyiza twajyana aka kanya ukazayigira turi kumwe ndabikwemereye si kimwe n'undi hapfa wapfuye ejo ndakurarana urakoze urakunda amahirwe yawe niteje di ndishimye uyu munsi wa none murahuye niba atari agatwiko this video was created for entertainment icyo bavuze amashu bumvise
mashu aka kajambo nakumvise mu myaka yashize ntabwo aribwo nakumva nokuvuga ngo gasoba numva bavuga ko gasobanura ngo kujyama n'umuntu imibonano maybe gutyo beruka kugabura amashu ryari oya nago ndabikora asanga ni njye ugiye kuyapfundura beruka kugabura amashu ryari ntago ndayagabura yarayabikiye wo tuzabana kandi umubona namubonye nyine ubwo azari ntsindi yabashe uzino zavango ajya bacubukira mu kirwanda ngo gagaseke kagipfundi cyaje babyita ngo iki yateramatse eh kirisize yaravuze ngo kamata kini kino kumashu eh ngo kino eh ngo niyo yapfundi uruwambere hanyuma se nk'umwe mu bakobwa babari by'umwana ko bakora makeup artist mu karere ka Musanze ubashyegura n'umunyamakuru ndetse umwe mu bantu tuzi bamaze igihe bari entertaining abantu nyuma yuko akoze ubukwe n'umugore agatabaruka ino wite kwihanganisha ah maneke kabisa rest in peace oni maneke namukundaga oni yo bavuze ngo byose byanjye uzicyo bisobanuye yari mushiki wanjye yari mama yari aunt yari umukunzi wanjye ese yari byose maneke yari byose kuri wowe turacyari kumwe n'umukobwa tukaba kumwe n'umusore n'abantu bahuje urugwiro bahuza ibiganiro mu buzima busanzwe romantike ntabwo ndi romantike shyira akaboko aha ngaha numva n'ak'ikiganza cyawe bigira romantike wirya ariko n'abantu bari kuri kamera babone ko nazanye umugore muzima urabona atari romantike se urabyumvise njye mpita mubyumvira mu ntoki uramarasa arakonje arashyushye twe tubi nararikoze ugende dore amaraso arashyushye mwake njyewe sometimes mba romantike ariko bitavuze ko ndi romantike nanone bya buri munsi bihoraho biterwa n'igihe ndimo hari uwo muba muri kumwe bitewe n'ukuntu umubanye ukaba romantike wari waryama mu buriri bwo muri guest house ntabwo ndaryamamo uryama muri geto gusa murasura umuhungu narimo sura umuhungu cyaterwa n'uwo ari we hara kimwe n'uko ari ababro bange baba mu geto cyangwa se abakazi nyine reki famiri nagiyemo muri ubwo buryo bigusaba ikiguzi kingana iki kugira ngo uryamane n'umuhungu cyangwa umugabo ntabwo njye navuga ngo ni ikiguzi kingana iki nk'uru rukundo akunze pionika pionika wari ubona utabakobwa basaba amafaranga y'utumoto bagiye gusura abahungu buriya rero utuma nshumurya cyangwa se ngere ni n'amahungu wowe nta mukire wavuze ko amafaranga yabuze cyangwa se akabwo bakunda amafaranga buriya abakobwa ntibakunda amafaranga bro ahubwo nuvuga ngo undi ikintu bita depression cyangwa se ubundi nko muri bigutwe dukennye akunda ufite transport nk'ari ikintu kirenze ubundi imodoka biri muri basic needs ni ikintu umuntu wese akwiye kubatunga kwa tutayifite rero nuko dukennye so n'umuntu kumubwira ngo umukobwa amuhe moto abamukeneye nibamukeneye ndetse ubundi ni gute yakoresha ibintu bye kandi wari ukeneye cyane asma ubona ari abahungu n'abakobwa bakeneye abanini bandi bose baba bakeneranye urebye ni ukuvuga ngo hari umukobwa ushobora gukenera umuhungu bibaho kimwe n'uko umuhungu nawe akenera umukobwa ariko icyo kintu muvuze cyo kamoto hari n'abakobwa bayohereza bakayarya ntibajyeyo nk'uko avuze ngo ajya ajya kubaho nkuru yicaye mugongosha rasa umuti umene oya ntabwo mbuza abagiye babimbwira abo naba ngiye kubesha barabikubye ari benshi kandi ukayarya ntujyeyo oya tubakurizeho mbese tubabwire ntabwo nigeze nkora icyo kintu gusa iyo mvuze ati sinjyayo namuhakanira bikiri mu maguru mashya ntabwo mpita mubwira ati ntabwo nguriya ntabwo nzi kwemera ikintu ntari bukore iyo nzi ko ikintu ntagikora ndaguhakanira bikava mu nzira aricyo bita gutega
ubizihe iki tega utege iki iyo bavuze gutega pinika sha unyu yigeje story utubye nivamo uzi yo story kanyiguye sha niwe umuntu ambere ngiye kuya twigi butare urumva ko yego aga nange ndize bra biomedical nuko mbona gutya ndi mwitangaza makuru 2018 nk'umukwa ndabyibutse bona nera byukira bwo hari tariki 31 z'ukwa 12/2018 katura hano bita kumukoni singe tuzara hari ndahazwa na kuri light house kumukoni wundi habari ndaza za des nandi kuga no jamu wange ntago ndamuvuga izina noneho tujaje ndumva aho no mutipe arafte thanks aho yarashaka kurambika hasi indayi buci igihumbi buci igihumbi bagura imirongo kugura imirongo urabizi oya nyine uvuga ngo iyo ndaya kuyirambika cyari igihumbi cyuzuye urumva mutipe afite sengisi uvuga ngo hari terime yo kurambika na terime y'imino bitandukaniye he uvuga ngo kurambika aho ndabyumva bishobora kuba ari ukuryama ni ukuryama ukoga cyangwa se n'umuhungu imirongo ni ukumusoma gusa mutipe atagura imirongo gusoma kwa 500 kuri 500 none wowe bagusomeye ubusa mu kiganiro utanishwe so ya nishwe sengisi kandi ari urukundo oya sanjewe bitewe n'ukuntu nyine namukunze na kibazo nago ndi umwishyuza twe turi mu rukundo ikomereza yee nakubwira byo kugira ajya gutega nyine kumukona hano hambere nabonye ndazi itega kabisa ku make ufite desa abone ndaye ufite sengi sarayibona igihumba kabone n'ibihumbi 10 akamo musana je wenda je shase n'ukuntu nagiye kwishaka ndayibura ndakura hije cyane ayibuze mwa nagiye kwishakira ira rukundo buriya rero ubundi kubivuga hari abantu bari kwigishwa mu mwengongwe kana urukunde ujye ubikora cyane uri umukomisiyoneri no muri rugo tu aho kugira ngo ufate nje si umuntu wari untumye nari nitu ubwo sivuyemo aho kugira ngo ufate umuntu ku ngufu cyangwa ujye kurya ihene kwa kundi wanjye ndumva ngo basambanyije amahene ntiwayigura bibirarutana azengurutse musanze yose muri ndaje Ndari ndataha mu rugo ndiryamira. Nerutse kubona ketchup umwe mu bakinyi ba filme avuga ngo mwabagabo mwe cyase mwabasore mwe mubwira mushaka kuryamana n'abakobwa. Mumanze mubabwire ko mwabakunze. Nti wabo mubeshya ariko mbwiye ko mukunda umusabe kuri ibyo bintu. Bifata ute? Hari ababikora. Gusa njyewe niyo mpamvu ngira urandi umuntu ugira amakenga cyane. Ntabwo umuntu yapfa kuza ngo ambwire ngo arankunda. Temyakira ko kanya we kuko abaje kubimbwira bivuze ngo aba yaranyize buri abajije anzi niyo kaba gakego na muntu menye undi ariko bafite icyo kuziho niyo cyabo gito ari washoye amafaranga n'washoye urukundo ninde wahakariho imbere y'abandi subwo ufite urukundo byanyabye twaye kujya muri yantuza tubese ari washoye amafaranga n'washoye urukundo wakwakira n'imbere muri monde turimo kuri njewe urukundo ntabwo ngenda kwinjira iwanjye gete ndugita nyifunga ntaradanangira abakobwa kaye gukibura undi ngo ndinguke mu Rwanda ari washoye amafaranga n'washoye urukundo wakwita kuri inde gusa ndeka nkubwire igisubizo nakwita kuri tugenderaho nakwita ku washoye urukundo kuko hari urukundo byose biranze byose amafaranga oyange nakunda ufite urukundo yego ufata ute ketchup wavuze ari amagambo ngo afazari hari ikindi cyane mperutse kubona cyane n'undi ari kuvuga ngo abasaza nyine turabafite buri mugabo agira nimero ya telefone ubu muri nimero yawe abantu basevinze mu benshi nabake n'abasore yego Naba akenshi ndeka mbivuge ni igitsina gabo. Yego. Isaya nyumvira kuri telefone nsangaye. Isaya nyuma. Njyewe nago nkunda kujya kuri phone n'umwanya muni dukuyeho n'amasaha. Amasaha meze yo kugutereta na yahe. Ni saa cyenda. Uhita uyakuraho kuko abonye umugabo. Uhita ubivuta inyakuyeho. Saa cyenda z'amanwa z'ijoro. Z'amanwa. Yego. Siko sigiye kugera abahuka ndebe. Harabirisa epeoni kura urahiriwe. Ubwo muri kubigeye gukurikira hose. Sake ndazigiye kugera.
ndajya kurya yo kwa Junior gite ubundi tutaragera kure cyane we naturi kugana no kumusozo kugira ngo tutatambikira ikiganiro cyacu pyo umuntu ukubonye bwa mbere kuri micro za Ficus TV wamubwira kuri muntu ki pyo nika no musore wavutse mu kinyejana cya 2022 urumva avukira nitwa kuri Basumba kwa byo ba Kristo ba DPR ari nayo mpamvu wafungwe Basumba TV Basumba TV ako Basumba nahaganaye Basumba ni mu karere ka Burera umurenge bita Kinoni ndahaze ariko abantu benshi bakunda kugira ngo ni igoma muri ko gukora gace kariye urivuka mu Kinoni mu Kinoni neza neza hari wasebona abanyabo aho ngaho je bareko umurungi eh ruba eh pyo ni kano ngu pyo ni ka amashuri yisumbuye nayize muri Petit Seminaire y'Inkumba nkomereza muri biomedical muri université den mitanyiye mu itangazamakuru ndabayeho n'umuhanzi de akapela eh kamite nturaga ko akarimbo keze umwana rebe hano rushangura rapire nanagari romantika ariko nakureye fire so wabaye umwami mubamikazi beza wabaye roza mukarabo gatoshye nge nzakujyana mu isi y'abaryoshye uri kimiheha nabonye banza urabizi shyiramo n'imiyaga makangu zinaha naziriye chapati unkorera umuti bikamesha amapeti mu gaco kamaniga mutarama rabizi kunda cyane wowe sinza kureka yewe yamana ubu ngubu rero ndi CEO ama TV Basumba TV yitwa Basumba Empire TV nta myaka ijana TV nta gikwe TV show nkaba ndu umukozi kuri Legacy TV ndetse na One K Hills Beauty ubu mushaka agenda gukora subscribe kuko burango kudakora kara kantu niko kabe rero nti bizora kubona hari si urugukorera abandi eh rero nti bizora none se kamite nkubaza si iwa ama televiziyo kamite nguha urugero ndaguha ingero nziza icumi oya umere umwe ndaguha kugira biryoda ndahita ndabandi kubangura Axel Rugangura afite TV yitwa Axel Rugangura Sports akorera kuri TV Gerard Mbabazi afite TV kuri YouTube akorera kuri muri Arabeye urumva tukajya kuri bayo pandungutse tujye Odemaya Odemaya afite YouTube channel yitwa Odemaya abo rero ntabwo bavuga ngo ni ba CEO abantu bashobora kuba ni ba CEO ni Simbi ni Jean Tijideo yasezeye kuri Kate Radio atangira ntoza niyite ngo iki founder gusa wiyita founder ko kutaranya founder pioneer ka Suezi babalao yes twigaruke ku mwari hano wari barya makuru umugabo yasashe cyangwa umusore no ntabwo mbizi nabwirwa n'iki ko ari wa busashe ntabwo napfa kumenya ngo gasashwe nawe oya cyetse hari ya busashe ndee wambaye neza nige wambaye gute yo nambaye neza nige nambaye pantaro nkunda amapantaro cyane nakunda inkweto z'amasandari niwe ngarutse ku kintu bita gutega gutega ni kumwe abakobwa bava iki Musanze bakajya Kigali ari kuri rendezvous y'umusaza gutega ni nijoro igihe babari bamwe batagaragaza uburanga bwabo kumanwa aho garagaza nijoro bambaye utuntu tugufi gutega ni kwa kundi na uzi tega ano musanze bategeraye naba nkubeshya muri tete mwa ntabwo mbizi okay tugane ku musozo wakiriye ute uyu mwari ubyo kuri mbere na mbere nishimye tu biba ari ibintu by'agaciro kugira ngo ubone umuntu wakubonye ahantu runaka kumvara gukunze akavuga ati nshaka guhura n'uyu muntu runaka bigaragara ko ufite ibikorwa bishimisha abantu cyangwa se udakorera ubusa buryo umuntu yose ashimishwa nuko yakoze ikintu kikagera ku bantu apana gukora ibintu byose bikajya bigarukira mu kirere ntibigere ku bantu so nishimye cyane Jean Gugu umukire tuzanye mu karere ka Musanze wakoze cyane kunyeza mu kobwa mwiza nk'uyu nguyu shushu be nawe wakoze kumpa urukundo nawe wakoze cyane yes wakiruti umusore mwari kumwe muganira mu kiganiro niya murakoze mbere na mbere ikintu namubonyeho umusore ufite ubwenge ari romantike mbese ntabwo asanzwe akubera ukagusoma ku cyuma ryari icyuma cyuma ntabwo ngifata wari wasomaho narimwe na narimwe agasembuye ntuya nako ntusomaho yego
Yusomye soma ku kitwa ngo iki? Ubundi ngiye nkundi ibintu biryoherera cyane. Ninywera ama juice, ama fanta. Ibintu nk'ibyo nkundi ibintu biryoshye. Hari ikiriho muri iyi minsi giseye bavuga ngo imbere abana b'abakobwa baratwitaga ugasanga dufite umubare munini w'abantu bakiri batuye abatwite. Muri iyi minsi ya none umubare waragabanutse uri hasi cyane. Ubona byaratewe n'iki? Mbona akenshi urebye biva ku gitsina gabo niko navuga ahanini nibo babitera ni ukuvuga ngo bafatiwe ingamba nshya basa nk'abagizemo akantu k'ubwoba niko navuga abana badatwita basigaye ahubwo mushimire minisante na RBC naribu mwishimire basigaye bashyira muri za ubundi ni ubundi mbere na mbere tujye dushimira leta mw'abantu ya niyo nshima bwambere kuko babigizemo uruhare bashyiraho ibihano nyine bigize bigaragara niko navuga bituma bagenda bagabanya bamwe bagira n'ubwoba kujya bagenda ngo nibutse akana dusigaye dukoresha udukingiriza niyo mpamvu koko se uheruka kamubaza uheruka kwakoresha ryari oya nge nago nabwo ndanabigerageza nturagakoresha akorera ari cyo bita ngo nutunini tratu nini bari yamaze gukora imibonano mpuzabitsina uratuzi oya ntabwo nuzi numva batubwa ariko sindatubona ko ngo hari utunini nyine baginywa barangije kubikora gusa ntabwo nuzi ngiye umunsi uratunga kabisa Alright, ndi twa kuri bafi ku TV nari kumwe n'abantu iki kiyano cyakozwe mu buryo bwo entertaining abantu kwa ngo mwenjoying museke gusa kimwe kiri uyu mwari arifuza gukina filme niwe hari amafilimu ufite ukabona ashoboye kandi hari aho wamushyira tumuhaye isoko uzatwandike tumukoherereze murakoze Bionica yaman wakoze kwitabira wakoze cyane bakore subscribe kuri Basumba TV Basumba TV Vegas TV 1K it is beauty Are you a shoe